fategetse nacyo ukagikoza ku cyawe ukagumwereka ukamubwira tukora gutya na gutya gutya ukakoza ku mishino yawe kugira ngo abibone aba ufategetse nacyo iwe ukagishyira mu cyawe ubundi rero ukamwerekera harabazana biri ariko nyine wowe muntu ntago wa usubwo wamenya wanyara injekani cyangwa wanyara nganiki Kongeye kubasuhuza tubaye ikaze bakunzi b'amahumbezi TV wowe muntu utazi kunyaza utazi uko gucimye bigenda nyarukira ku mahumbezi TV maze tubegere byinshi bagusobanurira uyu munsi wa none twagiye mu karere ka Nyamasheke ho mu murenge wa Kanjongo maze dusanga umumama agiye kutubwira byinshi kubijyanye no kunyaza ndetse no guca imyeyo mwiremere yego nitwa bande wa Mahoro Josiane uyu munsi rero twabasuye twifuza ko muri butuganirize kuba ku bintu by'abantu benshi bagenda bibaza bikabera urujijo twizere ko twabifashishije kugira ngo benshi mu badukurikiye babashe gusobanukirwa turabasubiza hari igihe umuntu yicara akibaza ibintu byinshi ku bintu bijyanye no kunyaza kunyaza byaba ari iki mutubwire kunyaza ni ibintu nyine biryohera nk'umuntu w'umugabo kunyaza biryohera umuntu w'umugabo bimuryohera mu buhe buryo hari utanyara n'unyara indi utanyara umugabo oya umugore none umugore utanyara aba ameze ate atandukanye n'abandi noneho umugore unyara we aba ameze ate ba nago abameze nk'utanyara uryoha ninde ni unyara none tubwire nta kibazo tubwire rwose kugira ngo abantu benshi babashe kubimenya ati umuntu unyara ni uburyoshye nk'ubwo ngo ubwibwe umuntu ngo unyara araryoshye kugira ngo umuntu abyiyumvishe dusobanurire neza nta kibazo kugira ngo umuntu nyine abyiyumvishe ushobora kurongora umugore unyara n'utanyara ariko warongora utanyara wajya kurongora unyara ugasanga uta umwe warongora utanyara haratandukanye n'unyara none se kunyaza ni iki kunyaza nyaza nyine bibonekera mu mibonano mpuzabitsina biba mu gihe abantu bari gukora imibonano mpuzabitsina none kunyaza bikorwa bite utubwire neza tubwire uti kunyaza bitangira gutya bikagenda gutya kugeza igihe nyine umuntu wese arahita ko abyiyumvisha hari abantu benshi batabizi neza uko bikorwa cyangwa se uko bigenda biterwa nyine nuko unawe ushaka kubikora ushobora hari ukuntu nyine ubikora ushaka kuryoherwa waba udashaka kuryoherwa ukanyaza ubwo rero biba bitandukanye none iyo udashaka kuryoherwa nibwo unyaza naho si ushaka kuryoherwa uranyaza none se iyo umugabo ni uryoherwa gusa iyo ari kunyaza cyangwa n'umugore araryoherwa bose ushobora kuba aryoherwa cyane ninde buriya ni umugabo yabaye umugore se oya ni umugabo none se wowe urumva ubundi ukoze imibonano mpuzabitsina ntibakunyaza urumva nta kibazo ushobora kukigira bitewe n'ibyo wamenyereye ubu se nka wamenyereye iki kunyazwa wamenyereye kunyazwa ni ukuvuga ngo iyo bari kukunyaza uba wumva ari sawa
kubera ko na n'ingingo zirarambuka. Eh, noneho ni ukuvuga ko biba bifite uburyo bigufasha mu mubiri. Ubu bufite impamvu kubera ko ushobora kugira amazi menshi mu mubiri ariko iyo bakunyajije aragabanuka. Noneho tubwire neza utubwire uti kunyaza bitangira uku nguku bikorwa mu gutya bikorwa gutya mbese uko babikora utubwire kugira ngo turusheho gusobanukirwa. Nyine uraryama umugabo nawe akakujya hejuru akanyaza nyine. Ubwo ntabwo dusobanuye ati kunyaza se ngo se umuntu yakumva ngo akujya hejuru akanyaza ubwo ngubwo se uradusobanuriye dusobanurire neza tubwira ati bikorwa gutya bigenda gutya. Iyo udashaka uranyaza gutya cyangwa ugacumita. Nta kibazo nyine tubwire neza utubwire uti turashaka ko dushaka kumenya uburyo bikorwa kunyaza ariko nabasobanuriye nge ndumva nose bikorwa bite ubundi. Nyine ugira amazi menshi mu mibiri noneho rero uzana amazi ushobora kugira amazi menshi mu mubiri noneho ubwo ngubwo umugabo nyine muri gukorana imibonano akakunyaza kugira ngo ya mazi agabanuke. Iyo udashaka ko akunyaza akore uko bisanzwe nyine. None se nk'ubwo wenda aho ni mu gihe wakoranye imibonano mpuzabitsina n'umugabo uzi kunyaza noneho ukoze imibonano mpuzabitsina n'umuntu utazi kunyaza wamufasha iki kugira ngo nawe abimenye kandi asiga kunyaje umwerekera gute rero uramufasha nyine umufasha iki niko urabufasha tubwire uti nyine tubwire nta kibazo ufata igitsina cyo ukabimwerekera nyine ugira gutya ugira gutya kugira ngo abibone nyine ubundi amenye kunyaza icyo ari cyo mu gitsina cyawe. Aba ufata igitsina cyiwe ukagishyira mu cyawe ubundi rero ukamwerekera dore bitangira gutya umufata ukambwira ati kunyaza bitangira uku nguku ukabikomeza gutya nuko ubundi se kunyaza bibamo amoko angahe? Kunyaza njye iyo nzi ni imwe ugira gutya. None se uravuze ngo yigeze kutubwira ngo umuntu aba afite amazi menshi buriya nk'amazi uko ubwawe iyo bakunyaje unyara nk'amabida angahe? Karaka ntabwo ari menshi. Kandi iyo tubwiye ko ufite amazi menshi ushobora kuba uyafite ariko atari ngombwa kujya. None se ubwo ko amazi aba amwitiye wayavoma yose ukayamaramo? Ntabwo wayamaramo. Ariko iyo ari mu itiyo iyo ari ku mugezi uriya araza akavoma n'uriya akaza akavoma noneho akama ntakama. Noneho rero hari umuntu uzana nk'amabida abiri ariko hari abazana abiri ariko nyine wowe muntu ntago usa ubwo wamenya wanyara injerekani cyangwa wanyara angana iki ko biterwa n'uko nyine uwo wakunyajije yakunyajije. Noneho uyu wahuye n'umuntu rwose uzi kunyaza neza yitonze akabikora wanyara angana iki? Kubera ko utazanye akabido ngo upime ntago wamenyayo wanyaye uko angana. Ariko uzi ko wanyaye menshi ubizi bitewe n'uko usanga umeze. Ubu nawe ubyiziho ko unyara bizi umugabo ndongora. None se uri kunyara ntabwo ubyumva? Ubyumva byumvikane ko nawe ari ubizi kurusha umugabo ukurongora.
shora kubimenya ariko no mugabo kwirongora na akamenya kunyara cyangwa utanyara none rero uti kunyara biterwa wenda n'umugabo ukunyaza sibyo none hari ikintu bita kwirekura ubundi kwirekura byo niki kwirekura nukoroha nyine tubwire uvuze ngo kwirekura nukoroha ntabwo umuntu ahita ko yumva ubusobanuro neza duha ubusobanuro neza niyo mpamvu twakwifashishije uyu munsi kugira ngo udusobanure ku bibazo abantu benshi tugenda twibaza kwirekura nyine ni ukunyara noneho hari igihe se ushobora kuba umuntu yakunyaza ntunyare bitewe n'iki nukumeze ushobora ubundi unyara ari uko uri mu byishimo cyangwa utari kumwiyumvamo uri kumwiyumvamo uranyara ubwo ni ukuvuga ngo hari igihe ushobora gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu utiyumvamo n'ubundi akagenda utamuryohereje none se kuki uba wabyemeye ko mukorana imibonano mpuzabitsina kandi utari kumwiyumvamo aba ari ugushaka amafaranga none se ubundi ubwo icyo gihe haba harimo urukundo cyangwa ntarwo iyo umuntu aje ari kugura nta rukundo ruba rurimo ubwo ni ukuvuga ko abantu mukorana imibonano mpuzabitsina baje kugura nta n'umwe ushobora kukunyaza ngo nyare terwa n'uw'amaraso yanjye yahuye naye kandi bose baje kugura hari uwo aje kugura ariko n'ubundi ari ukugira ngo wicire amafaranga yigendere cyangwa haba hari n'uwo musanzwe mumenyeranye mukajya muganira bigatuma wenda umukunda yego noneho ndumva ari danje mugani none hari ukuntu bavuga ko umuntu ngo aca imyeyo guca imyeyo ibyo hari ikintu waba ubiziho bizeho bike nta kibazo bitubwireho uca imyeyo bigaragaza umuntu nyine hari umuntu waciye mbega ni ugukurura gukuna guca imyeyo ni umuntu nyine uca imyeyo kugira ngo umugabo wese abonye umukunze abone ko hari icyo yarushije abandi noneho iyo umuntu yaciye imyeyo hari ikintu aba arusha abandi yego none se umuntu waciye imyeyo n'utaciye imyeyo batandukaniye he mu mibonano mpuzabitsina baratandukanye nayiciye none rero mu guca imyeyo waciye imyeyo ufite nk'imyaka ingahe naciye imyeyo mfite imyaka 15 imyaka 15 hari umuntu se wakubwiye ko guca imyeyo ari byiza cyangwa waricaye wumva ari ngombwa kuyica baranabitwigishaga ariko ku ishuri barabigishaga none tubwire ubundi guca imyeyo bifashisha ibihe bikoresho guca imyeyo bifashisha amavuta y'inka ukaniyaranja nyine iyo uvuze kwiyaranja ni ukugira ute ukoresha hari ukuntu ukoresha n'intoki bitewe n'uko ubyiyumvamo byakwanga gukura ukareba amavuta y'inka ushobora guca imyeyo ukoresheje intoki gusa nta kindi usizeho n'amavuta y'inka ni uko wari uvuze ngo kwiyaranja ngo ukoresha intoki ngo byakwanga ngo ugakoresha amavuta y'inka nanjye niko bambwiye ibyo nakoresheje tubwire uko wowe muri make uko wabikoze nashyizeho amavuta y'inka nkoresha n'intoki none ubundi iyo wari guca imyeyo ni iki babaca ubundi tubwire neza tubwire ati bigenda gutya tubwire neza nyine baca imyeyo bareba ku gitsina cyabo bakareba nyine ikintu cyatuma umugabo agukunda
ubundi rero ukabona ko ugomba kubikora ku mubiri wawe kugira ngo ubone igikundiro. Kunyaza rero ugiye kudusobanura byimbitse, utubwire kunyaza ni iki? Afata igitsina cyiwe akagishyira mu gitsina cyawe iruhande rw'imishino akajya anyaza gutya nyine kugira ngo aryoherwe. Anyaza kuki? Ku gitsina cyawe ku mishino. Mbere y'imishino. Ni ukuvuga ngo igitsina cy'umugabo akinyuza ku mishino. Noneho iyo ari kuyinyuzaho nibwo uryohera ukanyara. Nose buriya nta muntu wanyara atagize ata nabwo birakunda bitewe nuko wamwiyumvishijemo na sati mu mufti. None kunyaza bikorwa ryari? Uracumita arangiza gucumita wakumva utangiye kuryohera ukajya wanyaza. None rero nk'umuntu wenda utazi kunyaza mukoranye imibonano mpuzabitsina kandi wumva ushaka ko akunyaza, wamufasha iki? Uramwerekera. Umwerekera gute? Uramwereka ukamubwira ati ubikora gutya na gutya kugira ngo nawe ugere satimu. Nyine twereke neza utubwire ngo gutya na gutya gutya na gutya, sibwo wasobanuye? Fata igitsina cyo ukajya umwerekera gutya. Gutya. Ubwo ngubwo iyo ugize urutoki gutya uba uri guhakana? Oya, ntabwo ari uguhakana kubera ko ariko mbibona. Niko mbibona. Okay, tubwire uko wowe unese wari wakora imibonano mpuzabitsina n'umugabo utazi kunyaza? Oya. Noneho ubwo ni ukuvuga ngo umuntu utazi kunyaza mukoranye imibonano mpuzabitsina basi yagenda uko? Yakora ibyo ashoboye. None se agusabye kubimwereka wabigenza ute? Ushaka kubimwereka atabimenyereye n'ubundi naryoherwa. Ariko twereka uburyo wabimwereka wenda ashobora guhita ko aryoherwa kurushaho. N'ubutaha kugira ngo azabikore. Ko namwerekera? Wamwerekera akabyiga akabifata n'ubutaha akazabikora. N'ubutaha nyine akazabikora yumva byamuryoheye kuko waba wabimwigishije. Mbese twigisha uburyo ubigenza kugira ngo unyaze neza kandi ubyigishije umuntu utari usanzwe ubizi. Fata igitsina cyo ukajya ugikoza ku byawe ukajya umwereka ukamubwira tukora gutya na gutya gutya ukakoza ku mishino yawe kugira ngo abibone. Imishino yikozaho gute? Uyikozaho gutya nk'uku gutya ukajya ugenda uyigira gutya. Wenda tuvuge iyi niyo mishino ngaho ukozaho turebe. Ubikora gutya. Nyine ugenda ubikora nyine ku buryo nawe aragira satima akabona uko wabikoze nawe akagenda abikora ageza n'imbere nyine. Noneho ahera inyuma. Inyuma ubwo ni ahagana he? Inyuma nyine ni imbere ni nka hagati y'urutoki. Noneho niba hagati y'urutoki ari inyuma ubwo imbere ni hehe? Imbere ni nka hano gutya. Noneho iyo uravuze uti kunyaza ahera inyuma akagenda akagera imbere, noneho hari umuntu uba waraciye imyeyo, we si we uba ufite inyuma n'imbere ahari? Ubu hafite nyine ariko bitewe n'uko nyine umugabo wari gukora imibonano niwe ugenda ubikora nyine akagenda abikora ajyana n'imbere kugira ngo arusheho kuryoherwa. None se wumvishije ari kubikora ariko ukumva wenda nawe urashaka kuryoherwa ariko ntibikundi,
nta kintu wamubwira cyangwa nta kintu wamufasha kugira ngo nyine nawe bigiye kubyishimo byawe nyina akora uko ashobora yazagaruka ukongeruka ukajya wamwigisha kuki se warindira ko ashobora kuba abikoze gutya gahita asohora usara ahise asohora n'ubundi nta yindi torero mwongere kumuha n'ubundi yazagaruka ukongeruka mwigisha kubera iki se utamuhe indi turu kandi uzi neza yuko utarangije ntabwo ibyo ngibyo bigomberwa kurangiza iyo mugabo agutanze kurangiza amafaranga yawe uba wayaciye nta kindi uba ushaka kereka umuntu utinda niho nyine muhura nyine mukaba mwarangiriza rimwe none se umugabo umugore abanje kurangiza mbere y'umugore iyo umugore arangije kurangiza imbere y'umugabo umugabo nawe ahita acika intege akongera agatangira bushya ubwo se ntabwo bibaye ituru ya kabiri oya kuko waba atarasohora ntabwo aba ari ituru ya kabiri abakiri iya mbere ngaha noneho tubwire neza nanone ku kijyanye no guca imyeyo ni iki guca imyeyo inyeyo bayica gute barakurura imishini bayikurura bate bayikurura gutya ati bayikurura gutya none ni iki bifashisha kugira ngo bace imyeyo neza kandi bitagoranye bakoresha intoki byakwanga gukura vuba bagashyiraho n'amavuta y'inka bakoresha intoki byakanga gukura vuba bagashyiraho n'amavuta y'inka noneho udafite amavuta y'inka ntabwo wayica urayikurura utarambiwe paka bikuze bikurira mu gihe kingana iki amezi abiri cyangwa atatu cyangwa n'ukwezi biterwa n'umuntu n'uko ateye n'ubushake wasizemo none se ubwiye umuntu uti barayikurura kugeza igihe ikuriye hari ikintu gishobora kugaragaza ko yakuze yego ni iki ni uko uyikoraho ukijyana ugasanga itakimeze nk'uko wavutse umeze none se urayivukana uko ukurana niko tugenda dukura ariko iyo ugeze igihe cyo kujya mu mihango nibwo n'imishino itangira gukura ugatangira ugakurura none umuntu atangira guca imyeyo afite imyaka ingahe cumi n'itanu njyewe niyo nahereyeho none umuntu agomba kugarukiriza ku myaka ingahe ni imyaka ingahe atagomba kurenza adacimye imyaka 30 cyangwa 28 gutyo none uyirengeje akayica ntabwo byakunda saba afite 45 bigakunda ntabwo byakunda kubera iki rero bitakunda kubera ko uba wararenze mu bukobwa urimo gushyikira kuba umukecuru noneho ubwo abakecuru ntabwo baca imyeyo ntabwo bikunda none uravuze uti guca imyeyo hari itandukaniro riri hagati y'umuntu waciye imyeyo n'utarayiciye biratandukanye waciye imyeyo n'utaraciye imyeyo ntago aryohera umugabo nk'uwaciye imyeyo ariko biterwa n'umugabo icyo akunda niba umugabo akunda utaraciye imyeyo hariho n'abandi bakunda baciye imyeyo cyangwa batarayiciye abantu ntibaryoherwa kimwe rero none wowe mu bantu mumajije kuryamana nabo wabonye bakunda abaciye imyeyo yego none tubwire tugarutse inyuma gatoya ari umuntu waciye imyeyo n'utarayiciye ushobora kunyara cyane ni wowe wenda hari n'igihe utarayiciye nawe anyara ariko njyewe uko mbibona
nge ni biterwa n'uwace nyine niba nge narayiciye ubwo nyine nzi uko nteye none wazitubwira ko kunyaza ngo umuntu abari gucisha ku mishino kandi utaracimye iyo ndumva iyo mishino atabayifite aho naba nibeshye ago wibeshye ariko bite n'uwo uwakurongoye ni umenya ko uwacimye cyangwa utarayiciye ni umenya ngo uwacimye yararyoshye cyangwa utaracimye yo ntaryoshye none kunyaza ko bikorwa ngo ucisha komishino ubwo iyo udafite imishino ubwo barakunyaza biterwa n'icyo ukunda hari umusore hari umugabo uzi kunyaza ukunda kunyaza hari n'ukunda gucumita biterwa n'icyo umuntu akunze ariko urumva ibyo ni ibintu bibiri bikorwa wenda rimwe watubwiye ko rimwe abanza gucumita bwa kabiri akajya yanyaza none yageze ku gikorwa kijyanye no kunyaza agasanga utaraciye imyeyo ahita ko abireka oya ntago yabireka kuko abaye ibyaje yaje kureba abaje kugira ngo wenda yishimishe ariko ubwo ntago agaruka ntabwo agaruka none iyo atagarutse ntabwo ubuhombye ubu nahombye bitewe none se ubwo nyine niko uba wisanze none se nta muntu ushobora kugufasha gucimye wenda we ngo utabyifashije nta wundi muntu ushobora kubigufasha ye nta muntu wabimfashije ariko birashoboka buriya birakunda simbizi tubwire wenda uko ubyumva ntabwo ushobora kubona wenda bikugoye wowe ubwawe ukaba wampamagara cyangwa ugahamagara n'undi akaza mugafatanya gucimye ushobora kubaza nk'umukobwa mugenzi wawe ati muri serivisi wabikoze ute kugira ngo we bikunde akakurangira akakubwira ati binakoresheje ibi n'ibi kugira ngo bikunde ubwo nawe yakubwiye ibyo yakoresheje nawe urabikoresha kugira ngo urebe ko biramera nk'uko yakubwiye wigeze kutubwira ngo umuntu akurura imishino kugeza ubwikuze urugero ufatiraho ko imishino yakoze nuruwe nuko ikora ukumva ko yariri atari ku kimeze nyine birumvikana haba ari mu itandukaniro wenda ariko hari urugero ugeraho ukavuga ati iyo yarakuze cyangwa iyi ntirakura urwo rugero nuruwe nuko nyine ukumwe kwa kundi nyine uko yari imeze ni ukuyikora ukumva yarakururutse hari icyo yiyongereyeho twereka urugero nirwo dushaka urugero uyikoraho nyine ukumva iri kuzi isa nk'irambuka ubwo irambutse uvuga ko yakuze nyine byarangiye mbese ireshya n'iyi mikorofone ntikareka ubusaba uri umuntu none tubwire urugi ubwo nibwo yaba wumva ko ikuze hagati aho ngaho rero hari ibintu hari nk'abantu urakuze biragaragara hari abantu wenda badakunda guca imyeyo hari abantu batanabizi nk'umuntu wenda wumva utarayica wamugiriye inama umuntu utari wayicanjye namugira inama kubera ko mbona harimo abagabo benshi babikunda namugira inama yo kwegera nk'abakobwa urubyiruko mwene wabo akarubaza ikintu yakoresheje kugira ngo nagikoreshe ubundi ayice none atabajije urubyiruko akaza akakubaza we ntiwamubwira nkaye kubera ko ndi umukobwa navuye nabikoze nabimubwira kubera ko ntacyo naba ndi kumuhishira ngo hagati aho ngaho reka tugushimire kubw'ikiganiro tugiranye kandi dukomeza kubwira abakunzi b'amahumbezi TV gukomeza kudukurikirana bagakanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikunde kubageraho neza murakoze tuzasubira Astravista.